ushaka rero ko bakiga izi sauna z'amazi yaba isauna z'amazi izikomeye mwatugana aho dukorera hano Kigali Kicukiro Sonatube tukabafasha kuko dutanga amahugurwa ajyanye no gukora isabune y'amazi isabune zikomeye ama detergents agiye atandukanye harimo za shampoo za omo so byaterwa n'ibyo wifuze so ushaka rero amahugurwa yaduhamagara kuri nimero za telefone muri buze kubona aho ngaho kuri iyo video cyangwa se akadusanga aho dukorera Kigali tukamufasha guhugura dutanga amahugurwa mu buryo butandukanye dutanga teori tugatanga pratique ku buryo ushaka kujya kwagura business cyangwa se gutangira business abona rwose ko yahuguwe ikindi kiyongereyeho nuko dutanga certificat kora ayo mahugurwa umuntu wese wakoze amahugurwa tumuha certificat ikazamufasha wenda mu murimo wazaba yatangiye gukora twahamagarira rero kuza kugira ngo twihangire imirimo mu buryo butandukanye ikindi hari amafaranga mwishyura kugira ngo mubashe gukora amahugurwa ntabwo ari menshi na amafaranga make biterwa n'ubwoko bw'ikintu ugiye kwiga ni karibu rero ushoboye kutatugeraho twaguhugura mu buryo buri online dukoresheje social media platform haba WhatsApp Facebook video call mu buryo bwose bushoboka na za Zoom byose turabikoresha kugira ngo ushobora kuba uri kure ariko turagufasha mu buryo butandukanye ikindi kiyongera kuri ibi bijyanye n'amahugurwa wenda dutanga mu buryo bwo kwihangira imirimo hari abantu bakunda kubona izi video dutanga ku ma YouTube jise kuba ari ukubereka ko byose bishoboka kuko dushoboye kubikora ahubwo icy'ingenzi gihari nuko mbere yuko watangira kwikorera ushingiye ku byo wabonye kuri YouTube watangira ugakora ariko ukamenya yuko hari amabwiriza tubanza gutanga kuko izi production mike mwibuke ko zimwe zangiza uruhu zimwe habarimo n'uburozi bishobora kuba byagirira abantu nabi niyo mpamvu rero tubanza kubabwira ngo nimuze tubahugure then mujye mwatangira business zanyu numva rero mutagira ubwoba kuko hari igihe njya mbona bamwe iyo batangiye gukora bashingiye ku byo babonye kuri YouTube bagaruka bakaduhamagara nyuma ngo byapfuye ngo turabona bimeze nabi byacitse bimwe ntibimeze uku n'uku mu by'ukuri nyine nuko ibi tuba twatanze kuri YouTube ntabwo biba byuzuye ntabwo ngiye kubabwira ngo amabanga yose y'ibyifuzo ngo tuba twashyizemo oya ahubwo tuba tubereka ko twabigisha mugashobora kwihangira imirimo ariko namwe mumenye ko ubwo bwenge tubahaye atari ubwenge ujya no mu ishuri ukishyura ni ibisanzwe rero ikindi nababwiraga nuko mukeneye produit chimique mukoresha amasabune nazo turazifite uwazishaka yabariza aho twababwiye adresse yacu aho dukorera hano Kigali Sonatube Kicukiro mwaduhamagara mukaza mukigura produit chimique ku buryo bworoshye kandi ku giciro gihendutse Imana ibarinde abashaka rero ko bakiga izi sauna z'amazi yaba isauna z'amazi izikomeye mwatugana aho dukorera hano Kigali Kicukiro Sonatube tukabafasha kuko dutanga amahugurwa ajyanye no gukora isabune y'amazi isabune zikomeye ama detergents agiye atandukanye harimo za shampoo za omo so byaterwa n'ibyo wifuze so ushaka rero amahugurwa yaduhamagara kuri nimero za telefone muri buze kubona aho ngaho kuri iyo video cyangwa se akadusanga aho dukorera Kigali tukamufasha guhugura dutanga amahugurwa mu buryo butandukanye dutanga teori tugatanga pratique ku buryo ushaka kujya kwagura business cyangwa se gutangira business abona rwose ko yahuguwe ikindi kiyongereyeho nuko dutanga certificat kora ayo mahugurwa umuntu wese wakoze amahugurwa tumuha certificat ikazamufasha wenda mu murimo wazaba yatangiye gukora twahamagarira rero kuza kugira ngo twihangire imirimo mu buryo butandukanye ikindi hari amafaranga mwishyura kugira ngo
mubashe gukora amahugurwa ntabwo ari menshi, ni amafaranga make, biterwa n'ubwoko bw'ikintu ugiye kwiga. Ni karibu rero, ushoboye kutatugeraho twaguhugura mu buryo buri online dukoresheje social media platform, haba WhatsApp, Facebook, video call, mu buryo bwose bushoboka na za Zoom, byose turabikoresha kugira ngo ushobora kuba uri kure ariko turagufasha mu buryo butandukanye. Ikindi kiyongera kuri ibi bijyanye n'amahugurwa wenda dutanga mu buryo bwo kwihangira imirimo, hari abantu bakunda kubona izi video dutanga ku ma YouTube jise kuba ari ukubereka ko byose bishoboka kuko dushoboye kubikora, ahubwo icy'ingenzi gihari ni uko mbere y'uko watangira kwikorera ushingiye ku byo wabonye kuri YouTube watangira ugakora, ariko ukamenya yuko hari amabwiriza tubanza gutanga, kuko izi produits chimiques mwibuke ko zimwe zangiza uruhu, zimwe habarimo n'uburozi bishobora kuba byagirira abantu nabi. Niyo mpamvu rero tubanza kubabwira ngo nimuze tubahugure, then mujye mwatangira business zanyu. Numva rero mutagira ubwoba, kuko hari igihe njya mbona bamwe iyo batangiye gukora bashingiye ku byo babonye kuri YouTube bagaruka bakaduhamagara nyuma ngo byapfuye, ngo turabona bimeze nabi, byacitse, bimwe ntibimeze uku n'uku. Mu by'ukuri nyine ni uko ibi tuba twatanze kuri YouTube ntabwo biba byuzuye. Ntabwo ngiye kubabwira ngo amabanga yose y'ibyifuzo ngo tuba twashyizemo, oya, ahubwo tuba tubereka ko twabigisha mugashobora kwihangira imirimo, ariko namwe mumenye ko ubwo bwenge tubahaye atari ubwenge ujya no mu ishuri ukishyura, ni ibisanzwe. Rero ikindi nababwiraga ni uko mukeneye produits chimiques mukoresha amasabune, nazo turazifite, uwazishaka yabariza aho twababwiye adresse yacu, aho dukorera hano Kigali Sonatube Kicukiro, mwaduhamagara mukaza mukigurira produits chimiques ku buryo bworoshye kandi ku giciro gihendutse. Imana ibarinde.